kurunguruka yabaye iki ni amahoro uriya muntu urunguruka ibyo bimeze bite ntago abyibuka Gajini ari hano umuntu usari kurunguruka ibiki we ntamwibuka uyu mugabo yabaye iki ko mbona imyenda yamucikiyeho ni ubuhoro uze muri aho ntamuzi ntamwibuka widukira ndapfuye ngaho arabyibuka ko iki kigabo kibaye we bite nta mahoro ko mumeze uko se muvandi mfasha arabizi ko arwara umutwe akibagirwa Gajini ari kuza aturuka hakurya iriya ndakwinginze mfasha iryo zina araryibuka Gajini njye banyita Prakash waranyibagiwe njye nawe twazanye tuje kureba Gajini reba uburyo yankubisemo ibi byose ngiye Prakash ni Gajini wabinkoze ari guturuka hakurya iriya yankubise koko uriya mugabo ni mubi cyane arabanza areba hakurya hacikira nukuri araha imbere komeza umucunge akurayo fera beto komeza umucunge do ikigabo kivuye kimwubikire Sanjay yagihindukira ikigabo kiramujomba ko uyu musore arirwariye disi arirwariye ikigabo cyaramujombye ye urushyi ninje kivayo ikigabo cyaramujombye urufera beta ahantu habi nagufite sha ngo ryiwe kimbuka ibintu by'akanya gato reba isura yanjye isura y'icyamamare girebe se ni njyewe Gajini wamamaye Gajini wabigize umwuga ni njyewe washakaga kwica icyamamare uribuka impamvu kiranamuseka reba isura ariko kiri kurata mu bantu ngo reba isura yanjye ni nka Jean Marie ubwonko bwawe ni nk'ubw'inkoko wibuka minota 15 gusa acurika icupa muri minota 15 uri kwibuka rero reka ngo usubirize inyuma igikorwa uko cyagenze cyatumye usara reka mbega ngo usubirize inyuma ukuntu byagenze akurayo urwuma rumeze nka rumwe yabicishije we na sheri we